Yewe mana we, umva noneho rero ubu ngubu nyobewe ukuntu ngiye kubigenza. Umva, ngeze aho nari ngiye gushaka inyama umugore yantumye ndazibuze, tugiye kubaga ihene nayo iravuze, ariko usanga mu bintu byose bihora biri mu mwaka koko, ibintu byose bikangirika, ni ukuri ibintu byose bikangirika. Ubu se koko mbigenze nte? Ariko reka nkwereke, ngiye kugenda mbwira umugore yuko nari nahashye inyama mpura n'igisiga kirazinyambura. Zikari ibyo. Buretse, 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 uhagaze, hagarara aho uhagaze aho. Ndakubwira ati umunsi ndaryohewe. Wibutse ko umunsi ari kuri Noheli se? Ariko Noheli? Yeee. Ariko sinde yakubwiye ko kuri Noheli abantu bose barya inyama? Ngomba kurya inyama. Nese ubu abatazifite ntabwo bari bubeho? Ego mana, njyewe mana ndya ibijumba buri munsi, buri munsi. Njye wakiba ihene, wakiba inkoko, wakiba iki, ikintu cyose gituruka ku wakiba agashaka. Ubwo rero utazimana, ndajya mu bandi basheri bafite gahunda, bafite gahunda yo kungurira inyama. Amureka niborose ataza kuza kubonera. Nakubwira Satani. ati shaka inyama, waziba utaziba shaka inyama. Nuko. Gera vuba kandi ndazibona cyangwa ntabwo nzibona? Ha? Wanyumvishe? Urareba urakebaguzwa si shaka inyama. Niko mbona uri kwambara ugiye. Ugiye kujya hehe? Ngiye hariya hepfo, ngiye kureba wa munywanyi wanjye. Uwuhe se? Wa wundi hariya hepfo ubu ntabwo muzi. Ntabwo nzi. Uraza kumumenya. We Reka ngende. munsubize, mbwira ahantu ugiye. Ngiye kureba Papa Suna. Papa Suna se uramurebamo ibiki? Wagereka abagabo. Ariko Papa Suna uramurebamo ibiki? Oya, genda ugenda. Ngasigire iposho ubone kugenda. Ndaje. Oya, sigire iposho ndakuzi. Ndaje ariko ntabwo ntize. Oya, ariko wowe ndakuzi. Ndaje ntabwo ntinda, reka ngende. Sawa, nutayizana. Ndayizana, wigira ikibazo. Nutinda urasanga nigendeye. Eh. Sawa na. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. My moto. Wetin your motor go? My food. What happen to my motor? Yewe mana we, umva noneho rero ubu ngubu nyobewe ukuntu ngiye kubigenza. Umva, ngeze aho nari ngiye gushaka inyama umugore yantumye ndazibuze, tugiye kubaga ihene nayo iravuze, ariko usanga mu bintu byose bihora biri mu mwaka koko, ibintu byose bikangirika, ni ukuri ibintu byose bikangirika. Ubu se koko mbigenze nte? Ariko reka nkwereke, ngiye kugenda mbwira umugore yuko nari nahashye inyama mpura n'igisiga kirazinyambura. Zikari ibyo.